Isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Muri iyo minsi, umubare w'abigishwa ukomeza kwiyongera, nuko abavugaga Ikigiriki muri bo batangira kwinubira Abaheburayi, kuko abapfakazi babo batitabwagaho uko bikwiye mu igabura rya buri munsi. Nuko ba cumi na babiri bahamagaza ikoraniro ry'abigishwa, barababwira bati, ntibikwiye ko tureka ijambo ry'Imana ngo tujye mu byo kugabura. None rero bavandimwe, nimwishakemo abagabo barindwi b'inyangamugayo buzuye Roho Mutagatifu n'ubuhanga, maze tubashinge uwo murimo. Naho twebwe tuzagumya kwibanda ubudahwema ku isengesho no ku murimo wo kwigisha ijambo ry'Imana. Iyo nama ishimisha ikoraniro ryose, batora Stefano, umuntu wuzuye ukwemera na Roho Mutagatifu, batora na Filipo na Porokori, Nikaroni na Timoni, Parumena na Nikola wo muri Antiyokiya wari umuyoboke w'idini ry'Abayahudi. Maze babashyira intumwa zimaze kubasabira zibaramburiraho ibiganza. Nuko ijambo ry'Imana rikomeza gukwira hose, umubare w'abigishwa urushaho kwiyongera i Yerusalemu, ndetse n'abaherezabitambo benshi bayoboka ukwemera. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Isomo ryo mu ibaruwa ya mbere ya Mutagatifu Peteri intumwa. Bavandimwe, nimwegere Nyagasani, ibuye nyabuzima ryajugunywe n'abantu, nyamara ari indobanure kandi rifite agaciro gakomeye mu maso y'Imana, bityo namwe mube nk'amabuye mazima mwubakwemo ingoro ndengakamere, kugira ngo mube imbaga ntagatifu y'abaherezabitambo, mwitureho ibitambo ndengakamere bishimisha Imana ku bwa Yesu Kristo. Kuko ibyanditswe bivuga ngo, dore nshyize muri Siyoni ibuye ry'insanganyarukuta, ibuye ry'indobanure kandi rifite agaciro gakomeye, maze uzaryishingikirizaho wese ntazakorwe n'ikimwaro. Mwebwe rero abemera iryo kuzo ni iryanyu, naho kubatemera ibuye ryajugunywe n'abubatsi ryahindutse ibuye ry'insanganyarukuta, ariko kandi ribabera ibuye basitaraho n'urutare batembaho. Barisitaraho kuko banze kwemera ijambo ry'Imana, kandi ni nacyo bagenewe. Naho mwebwe muri ubwoko bwatoranyijwe, imbaga y'abaherezabitambo ba cyami, ihanga ritagatifu, umuryango w'Imana yironyeye, kugira ngo mujye mwamamaza ibigwi by'uwabahamagaye, abavana mu mwijima akabinjiza mu rumuri rwe rw'agatangaza. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe, nawe kandi muhorane. Amagambo yo mu Ivanjili Ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Nabwe ikuzo Nyagasani. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri isi ngo asange se, yabwiye abigishwa be ati, ntimugakuke umutima, nimwemere Imana nanjye munyemere. Mu nzu ya Data harimo ibyicaro byinshi, iyo bitaba ibyo mba narabibabwiye. Ubu ngiye kubategurira umwanya, nimara kugenda nkabategurira umwanya nzagaruka mbajyane hamwe nanjye, kugira ngo aho ndi abe ariho namwe muba. Aho ngiye murahazi n'inzira ijyayo murayizi. Tomasi aramusubiza ati, Nyagasani, tube tutazi aho ugiye, ukabona ko twamenye inzira dute? Yesu aramusubiza ati, ni njye nzira, ukuri n'ubugingo, ntawe ugera kuri Data atanyuzeho. Yaba mwari munzi na Data mwamumenya. Icyakora kuva ubu muramuzi kandi mwaramubonye. Filipo niko guhita amubwira ati, Nyagasani, twereke so biraba biduhagije. Yesu aramusubiza ati, Filipo we, n'iminsi tumaranye ukaba utanzi? Uwambonye wayabonye Data. Ushobora ute kuvuga ngo twereke so? Rwose ntimwemera ko ndi muri Data na Data akaba muri njye? Amagambo mbabwira sinyavuga ku bwanjye, ahubwo Data uhora muri njye niwe ukora imirimo ye.
nimwemerewe ko mba muri data na data akaba muri njye, byibuze nimwemezwe n'ibyo nkora. Ndababwira ukuri koko, unyemera azakora imirimo nkora ndetse azakora n'ibitambutse kuko ngiye kwa data. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bagasingizwa Kristo. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo isura isambira byinshi igasohoza bike. Ni ukuvuga mu by'ukuri imirimo yose umuntu aba afite hari igihe areba akabona atayishoboza bikaba ngombwa katora abayimufasha. Yezu Kristu yari yarabitanzemo urugero igihe yatoraga abigishwa 72 agatora intumwa 12 ariko akajya azamukana na Petero na Yakobo na Yohani. Bakundaga kuba bari kumwe muri Ukataboro, bari kumwe na Getsemani, ndetse bari kumwe. Abo bose baramufasha kugira ngo imirimo yashobore kuyirangiza neza. Bibiliya rero ifite uko yigisha uko umuntu akwiye gusangira n'abandi imirimo bakayisaranganya kugira ngo buri wese arusheho koroherwa. Muribuka mu gitabo cy'Imbuka Misiri umutwe wa 18 umurongo wa 18 igihe Musa yari hari imirimo yose ayikorewe wenyine igiye kuzamwica, Sebukwe yaramusanze aravuga ati iyi mirimo irakugoye, shaka abantu bajye bagufasha, shaka abantu bizere bajye bakora ibyo wagakoze, hanyuma ikibana nibaze kukigushyikiriza. Muribuka ko yatoye abantu, mushobora gusoma uyu mutwe wa 18 umurongo wa 18 w'igitabo cy'Imbuka Misiri. Yatoye abantu bamufasha iyo mirimo maze arushaho kubayobora neza ndetse no koroherwa. Ikibazo intumwa zihuye nacyo ni ikibazo gisa n'ibyari byarabanje mu gihe cya Musa ndetse no mu gihe cya Yezu Kristu. Umubare w'abigishwa urushaho kwiyongera, ijambo ry'Imana rigakwirakwira, ariko abapfakazi b'abavuga Ikigereki ntibitabweho nk'aba bavuga Igiheburayi. Noneho ibyo ngibyo bigatuma ubutumwa ubushaka kuba bwakumwa mu nkokora mu kwamamazwa kwabwo. Nibwo rero intumwa zigiriye inama yo kutareka kwigisha, ahubwo zigatora abazifasha aribo bita abadiyakoni: ni Stefano, Filipo, Porikori, Timoni, Nikanoro, Parumena na Nikola. Abo bantu bashinzwe kwita kw'ibyo ngibyo, hanyuma intumwa zikomeza umurimo wo kwamamaza ijambo ry'Imana kandi bigenda neza. Nyuma yaho icyo kibazo kimaze gukemurwa, baratubwira ko umubare w'abigishwa wakomeje kwiyongera kandi noneho ubutumwa bukagira ahantu henshi hashoboka. Ibi twe twabyigiraho iki? Birashoboka ko twaba dufite imbaraga z'umubiri n'iz'ubwenge zikomeye, ariko igihe cyose tutize gusaranganya n'abandi mirimo hari ibyo dukora tukabitunganya, ariko hari n'ibishobora kutunanira cyangwa bigapfa bitewe n'uko yendi mirimo yatubanye myinshi. Birakwiye rero kwigira haba kuri Musa, haba kuri Yezu Kristo, haba kubigishwa kuri izi ntumwa tumaze kumva, tukamenya gusaranganya n'abandi mirimo, tukamenya gushyira umuntu ku cyo ashoboye, ashobora gukora neza akagitunganya, hanyuma ibindi tukabiha abandi. Kubera ko nta umenya byose, nta n'ushobora gukora ibintu byose ku buryo bumwe, ahubwo buri wese aba afite icyo ashoboye kurusha ibindi. Icyo ngicyo akaba ari cyo yakwiye kuba yahabwa akagikora mu gihe ibindi byaharirwa abandi nabo bakabikora. Nibwo twagira umurimo unoze, niho twagira ku iterambere nyaryo. Dusabirane kugira ngo buri muntu wese muri twe ajye amenya gusangira n'abandi umurimo, kandi yemere ko impano abantu bafite zitandukanye ariko zikwiye gutahiriza umugozi umwe kugira ngo ingoma y'Imana irusheho kugera ahantu henshi hashoboka. Nyagasa neza abane namwe.